hashize imyaka itatu ishyamba rya Gishwati mukuru ryemejwe na Leta y'u Rwanda ko ari pariki y'igihugu. Hagaragaramo urusobe rw'ibinyabuzima ba mukerarugendo bashobora gusura, birimo inyamaswa z'impundu, inkima, amoko y'inyoni asaga 200, harimo 20 aboneka muri ako gace gusa, amasumo cyangwa waterfall mu rurimi rw'amahanga, n'amasoko y'amazi, n'ibiti bya kimeza bitandukanye. Nyamara kugeza ubu nta bikorwa by'ubukerarugendo biratangira kuhakorerwa ngo ryinjize amadevize, kubera ko hari gahunda zikiri gutegurwa. Abaturiye parike bifuza ko hashyirwamo imbaraga kugira ngo ritangire gusurwa, nabo batangire kubona ku bikorwa remezo byubakirwa abaturiye parike muri gahunda y'uko 10% by'amafaranga yinjijwe na parike asaranganwa abayituriye. Abantu bararyangizaga cyane, mbese ryari risa ni n'umurimo w'abaturage, ariko aho Leta igize ibigiriyemo ishyizemo ingufu, ubu rimeze neza cyane. Turifuza ko ryagomeza rikatera imbere rikaba ryiza, aba tukabona abakerarugendo, natwe tukabonamo tukabonaho akanyungu, wenda tukabonaho akantu natwe twakwifashisha, kuko nta mashuri dufite cyane, ariko tubaje tukayabona ni byiza cyane. Kuba dufite aya mahumbezi, akayaga, imvura, ni uko rira shyamba ryabungabunzwe. Ubundi twifuza ko baza natwe urwego abandi bagezeho akaba ari rwo twageraho. Aba baravuga ibi mu gihe abandi baturiye parike eshatu z'igihugu zikorerwamo ubukerarugendo basaranganwa amafaranga azivamo akabubakira ibikorwa remezo, ndetse mu masaha y'ijoro no ku manywa abafite serivisi z'ubucuruzi n'ubugeni usanga bo bishimira ko bihindura iterambere ryabo bikabateza imbere, kuko ba mukerarugendo basuriza parike babagurira ibyo bacuruza. Iyo abaturage baje hano bishyura amafaranga y'ubukerarugendo buhakorerwa, bakishyura no gusura ingagi. Natwe kuri aya mafaranga tubonaho ayo dushyira mu mishinga, kuko baratwishyura. Twe icyo turi gukora ni uguhanga udushya ku mishinga iramba. Ubuyobozi bwa parike y'igihugu Gishwati mukura buvuga ko hari ibyo bakiri gutunganya kugira ngo itangire gukorerwamo ubukerarugendo, dore ko bamaze kubona abakozi bayikoreramo. Umuyobozi wa parike y'igihugu Gishwati mukura Abeli Musana avuga ko mu gihe kitarenze umwaka iyi pariki iratangira kuba yatangiye gusurwa. Uko harimo gushakishwa uburyo haba ibikorwa bitandukanye, icyo twakwita ibikorwa remezo by'ubukerarugendo, ibikorwa remezo byo kubungabunga parike, ku buryo mu minsi iri imbere hazatangira imirimo yo kubungabunga parike ariko ikomatanyije n'imirimo y'ubukerarugendo, kandi twibwira ko ubukerarugendo buzagirira inyungu cyaba igihugu muri rusange, ariko n'ababaturage bari muri ka gace gakikije iyi pariki y'igihugu ya Gishwati mukura by'umwihariko. Ntabwo ubukerarugendo buratangira, ariko twibwira yuko mu mwaka umwe cyangwa mu gihe kitageze ku mwaka, mu gihe kiri imbere, ubukerarugendo buzabwatangiye mu iparike. Turi mu icyo gice cyo kwitegura cyo gushyiraho ibikorwa remezo. Pariki y'igihugu Gishwati mukura iherereye mu ntara y'Iburengerazuba, ikora ku turere twa Ngororero na Rutsiro. Iri ku buso bwa kilometero kare 35. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda, muri parike y'igihugu ya Gishwati mukura.